kugira ngo data manager ari we notifier yandika umwana wavutse agomba kuba yarahawe uburenganzira bwo kwinjira muri system. Mu kwinjira yandika mu rubuga rwa NCI CRVS akemeza agahita abona page ya CRVS hanyuma kinjira muri konti ye akoresheje username na password yahawe akemeza ihita imujyana ku yindi page. Kuri iyi page akanda handitse birth ku ruhande rw'ibumoso agahita abona handitse ijambo notification agakanda kuri notification hanyuma agakanda handitse add new ku ruhande rw'iburyo igahita imujyana kuri page ya mbere yo kuzuzama amakuru. Abanza kuzuzama aho umwana yavukiye kubera akaba yavukiye kwa muganga yinjizamo health facility hanyuma akabanza kwinjiza amakuru yerekeye umubyeyi. Amakuru yerekeye umubyeyi ayandika yakuye mu gitabo kivuka registre de maternité. Mu kwinjiza imyirondoro ahitamo nimero iranga uwo mubyeyi no kuvuga nimero y'indangamuntu cyangwa application number akayandika habugenewe igahita imwereka izina rya nyirayo akarikandaho ihita ikurura amakuru yo kumwirondoro we yose nkuko ari mu gitabo cy'ikoranabuhanga cyandikwa ry'abaturage NPR. Aha yongeramo andi makuru amwerekeye atagaragaye arimo ahatuye uburyo yabyaye no kuvuga niba yabyaye neza cyangwa yabyaye abazwe gestity no kuvuga umubare w'imbyaro yatwise parity no kuvuga umubare w'imbyaro yabyaye ubwishingizi akoresha nimero ya telefone na email niba bifite kugira ngo abone ubutumwa bw'uko umwana yanditswe akuzuzamo amashuri yize icyo yize n'icyo akora hanyuma agakanda kuri next akajya ku yindi page. Iyi page imusaba kwinjizamo amakuru y'umwana wavutse amakuru y'umwana nayo yuzuza yakuye mu gitabo kivuka registre de maternité. Icya mbere system imubaza ni umubare w'abana uwo mubyeyi yabyaye ni ukuvuga ko ashobora kuba ari umwe impanga batatu se akuzuzamo umubare hanyuma akagaragaza ngo uwo mwana wavutse n'urubyaro rwa kangahe ndetse hirya akagaragaza uburyo umubyeyi yabyayemo no kuvuga niba yabyaye neza cyangwa yabyaye abazwe agakurikizaho amazina y'umwana. Mu kwandika amazina y'umwana habanza izina bwite surname iri rigomba kuba ari rimwe hagakurikiraho amazina y'ingereka post names aya ashobora kuba ari rimwe cyangwa menshi hanyuma kuzuzamo igitsina itariki y'amavuko ibiro yavukanye aha bibarwa mu magarama uburebure yavukanye bubarwa muri santimetero hagakurikiraho kuzuzamo umuforomo n'umuganga babyaje uwo mubyeyi cyangwa umuforomo gusa iyaho yabyariye nta muganga uhari agakanda next akajya ku yindi page. Iyi page yo isaba amakuru y'uhagarariye umuryango ahitamo niba uhagarariye umuryango ari se w'umwana iyo uwo mubyeyi afite uwo bashakanye cyangwa nyina w'umwana iyo uwo mubyeyi adafite uwo bashakanye. Iyo yemeje ko ari se w'umwana yuzuza imyirondoro ye ahabugenewe iyo yemeje ko ari nyina w'umwana imyirondoro ye yose ihita yiyuzuzamo kuko aba yayishyizemo mbere. Aha twemeje kuhagarariye umuryango ari nyina w'umwana hanyuma agakanda kuri next akajya ku yindi page. Iyi page yerekana incamake y'amakuru yujuje kuva kuri page ya mbere kugera ku ya gatatu akagenzura ko byose byujuje neza icyitonderwa iyo asanze hari aho yibeshye aba ashobora gukanda kuri back akaba ashobora gukosora kuri page yose yaba yibeshyeho iyo asanze ntacyo yibeshye akanda kuri save and notify hanyuma agakanda kuri confirm ibyo yujuje byose bikajya kwa civil registrar CR aba ari titireri w'ivuriro iyo ari mu kigo nderabuzima aba ari umuyobozi w'ishami ry'abaforomo n'ababyaza iyo ari mu bitaro bya leta akaba ari umuyobozi w'ibitaro iyo ari mu bitaro byigenga. Iyo CR atarabyemeza ku rupapuro rwa data manager haba hagaragara ijambo pending risobanuye ko bitarakorwaho